Nangiye kubatuza cyane mwese mukicye na Verse Modern Rwanda TV. Uyu munsi mbazaniye indi video ya modeli z'amaribaya, modeli nziza cyane, modeli zikunzwe, modeli zigezweho. Ubwo ya tino video yanjye nimba wayishimiye, kura like, kura subscribe, kura na share, kujya muri comment hasi ushyireho igitekerezo umbwire uko wayibonye. Mubwira ngo ni Verse Modern Rwanda TV, ndabakunda cyane ku muzuri video ndabateguriye. Kugira ngo ukomeze iyi video naguteguriye, modeli ziracyaza imwe ku yindi, kandi video ni buri munsi. Uyu munsi zambaye video, kugira ati kora like ni buri video wayishimiye, karobotara kwa subscribe wayikora, kugira kandi ibyo byose turabyikorera.
wakoze cyane kunkurikirana ndagushimiye Reverse Modern Rwanda TV kubwira ati byiza biracyaza na ejo umutsinde modern nzabereka mbabwira ati namwe b'amasomo muri icyo cyumweru tugiyemo ndabasohorera amasomo agiye atandukanye mwitegure amasomo mashyashya maze mwige